Uhawe ikaze nanone kuri YouTube channel yacu ariyo Traffic Rules, amategeko y'umuhanda. Nimba ari ubwa mbere, wakora subscribe, ugakora like, ugakora share kugira ngo ntuzacikwe na video n'imwe mu zo tubagezaho. Tugiye kureba rero uburyo ushobora kwisabira kopi ya contrôle technique yatakaye cyangwa yangiritse. Intambwe ya mbere rero kugira ngo ubyikorere, urajya ku rubuga Irembo, ari rwo www.irembo.gov.rw. Numara kuhagera, urebe ahanditse gusuzumisha ibinyabiziga. Iyo umaze kugera rero ahanditse gusuzumisha ibinyabiziga ukahakanda, usangamo serivisi nyinshi zitandukanye, ariko iyo tuje kureba niyo gusaba kopi y'icyemezo cy'isuzumwa ry'ibinyabiziga. Iyo umaze kuyikandaho rero, nta kindi bakubaza usibye kukubaza nimero ya plaque y'imodoka yawe. Iyo umaze kuyandikamo, ukanda search cyangwa gushakisha kuri ako kamenyetso k'ubururu, wamara kubibona ugahitamo sitasiyo aho abazagutunganyiriza urwo ruhushya. Iyo umaze kubikora, uhita wemeza, ugashyiramo email, nimero ya telefone iri bwakire ubutumwa. Email iyo utayifite si ngombwa, message igahita iza kuri telefone irimo. Urabona ko gusaba kopi ni 10,000. Hanyuma message yamara kuza, ukishyura ukoresheje mu buryo twamaze kureba bujyanye no kwishyura na mobile money, cyangwa ugakoresha agent b'Irembo, agent b'amabanki ya BK n'izindi. So iyo umaze kubikora, cyangwa ushobora no gukoresha uburyo bwa Visa card mu kwishyura, byose birashoboka. Iyo umaze gushyiramo ikarita yawe ya Visa card nimero, ukanda ishyura. Iyo umaze gukanda ishyura, bihita bikunda, cyangwa ugakoresha uburyo bwa mobile money. Mobile money, ushobora kwishyura na mobile money cyangwa na Airtel Money, byose birashoboka. Nimba utarabonye rero uburyo bwo kwishyura, twarabukoze, twagukoreye video ibigaragaza, wareba hejuru irahari, uburyo bwo kwishyura serivisi z'Irembo, kugira ngo ntuzacikwe na video n'imwe mu zo tubagezaho kandi nziza. Iyo umaze rero kwishyura, dosiye yawe ihita itangira gukorwa. Ikorwa ite rero? Ubwishyu bwawe nimba bwamaze kugera muri ku Irembo, ubwishyu bwawe bwamaze kuba successful, urabibona ko byamaze kuba successful, uhita uhabwa nimero yo gukurikirana dosiye, nta kindi. Hanyuma ugategereza kujya kureba kopi y'uruhushya rwawe rwo gusuzumisha ibinyabiziga rwatakaye. Murakoze rero, ntimuzacikwe na video muzo tubagezaho kandi nziza.